Gutya abantu dukina imikino y'amahirwe, abantu bakina imikino y'amahirwe nk'ibi ngibi by'akadege cyangwa se ibiryabarezi, mudukorere ubuvugizi, leta idushyirireho ikigo cy'ubwishingizi. Icyo kigo cy'ubwishingizi wenda ubwo cyakitwa Akadege Institute, Akadege Institute. Hanyuma hari inzego n'ubundi mu Rwanda ziba zihari ngo z'umuvunyi, zishinzwe kugenzura imitungo y'umuntu, zizajya zigenzura imitungo y'umuntu ukina akadege cyangwa se imikino y'amahirwe, zikaba zizi uko ingana. Uwo muntu akajya muri assurance nyine akajya muri icyo kigo nyine cy'ubwishingizi, hanyuma akajya agira amafaranga yishyura mbere yo kujya gukina imikino y'amahirwe, cyangwa se akajya yishyura buri munsi amafaranga y'ubwishingizi y'imikino, y'ibyerekeye imikino y'amahirwe, akajya yishyura buri munsi umuntu wese uyikina. Hanyuma ubwo umuntu ukina imikino y'amahirwe nk'akadege ajya aba afite license, icyemezo kimwemerera kuyikina, kigaragaza nyine ko yishyura ubwo bwishingizi. Imitungo ye yazamushiraho bitewe n'iyo mikino y'amahirwe, ubwishingizi nyine bugahita buyimusubiza, bugahita bumwambura icyemezo, ntazongere kuyikina. Bakamubwira ati: "Weho gutwara indege byarakunaniye, ntuzongere kuyitwara." Bakamwambura icyangombwa, ariko bamushubije imitungo ye. Niyo mpamvu nyine hakenewe ko badushyiraho ikigo cy'ubwishingizi. Wenda nshobora kubivuga ukumva ari ibintu bidafite ireme, ukavuga: "Si ibi ni ibiki?" Ariko bro, ino mikino y'amahirwe idukoramo akazi. Leta ubundi hari ukuntu ijya ireberera abaturage, kandi ni byiza, igakuraho ibintu byinshi nyine byakangiza umuryango nyarwanda, cyane cyane leta y'u Rwanda igakuraho ibintu byakangiza umuryango nyarwanda, igakuraho nk'urumogi, kubera ko ibizi bizi ko umuryango nyarwanda nyine utamera neza, abantu bakiyahura, abantu bakicana, abantu bakagira, igakuraho ibiyobyabwenge nk'ibintu bya kanyanga cyangwa se ibindi bintu byinshi nk'urusimbi. Urabizi, urusimbi rwo mu cyaro rwo ku makarita, leta yarukuyeho, yararurwanyije, iraruhashya, irwanya biriya bya muzungu na rara byaberaga hafi y'amasoko. Si bino bintu, leta hari hose yaragiye ikatureberera, kandi ni byiza, turayishimira. Ariko hari ahantu igera ukagira ngo ni mu mwijima, leta ntabwo iri kubasha kuhareba. Hari ahantu h'imikino y'amahirwe y'utudege, leta ntabwo ibona yuko habangamiye umuryango nyarwanda. Bazashyireho team ibarura abantu biyahura. Nko mu mwaka uzasanga 70% by'abantu biyahura mu Rwanda mu mwaka ari abantu biyahura kubera imikino y'amahirwe. Ejo bundi nari ndi Nyabugogo, mbona umusaza arimo arambuka mu mamodoka, nta n'ubwo afite, ari kugenda yataye umutwe, ari umugabo munini ubyibushye, ari kuvuga ngo: "Amafaranga yanjye we, ngo amafaranga yanjye we!" Ubona yataye umutwe nyine. Kadege kamukozemo akazi. Nakubyumva mbivuga gutyo kubera ko utajya ujyayo hariya mu mikino y'amahirwe mu kadege, ukagira ngo wenda ngo ni ibintu biri aho ngaho bya fake, ngo umuntu arimo arashaka ama content n'iki. Ariko bro, umuryango nyarwanda nyine utsikamiwe n'ibi bintu by'imikino y'amahirwe. Turimo turataka, turi gutabaza. Utsikamiwe, ibi bintu by'imikino y'amahirwe biradutsikamiye bya danger. Abamotari byadukozemo akazi, bitugira imbwa. Ewana, abantu bacuruza, bagira iki, bidukoramo akazi, ukagera mu rugo bazi ko uzanye amafaranga baronse, babiriwe bagusengera. Kumbe n'utwo bakorewe ugiye kudufata ngo ugiye kugaruzayo imikino y'amahirwe yakuriye, natwo tukagenda. Hariya ku mikino y'amahirwe bahashyira umusekirite, bahashyira umuntu uzajya ubucunga yuko uwo muntu nyine afite icyemezo kimwemerera gukina imikino y'amahirwe, kandi ko yishyura neza ubwishingizi. Hanyuma imikino y'amahirwe, utudege, akadege nikamurya, leta izahita imusubiza amafaranga yiwe, kuko nimba leta yarabibonye ikabona ari iterambere, nimba yararebye ikabona ari iterambere, ikabyihorera. Nimba yararebye ikabona ari iterambere, nidushyirireho nyine ikigo cy'ubwishingizi, akadege nikaturya ihita idusubiza amafaranga yacu. Bakorera ubuvugizi, sharing ino video igera aho igomba kugera, badufashe rwose. Umuntu arimo aragera mu rugo, ibasi iri hafi akayikubita umugeri, igahita ishwanyagurika, televiziyo akayimenagura, ibintu byose akabimenagura kubera gusazwa n'imikino y'amahirwe, utudege, akadege kamuriye. Umwana ku ishuri siba mwamutumye ngo umusatsi ntawugarure, sima mwamubwiye ngo umusatsi ntazawugarure, nagenda ahure na se akadege kamuri, aramukubita urushyi, umusatsi ahubwo ni uwuhita upfuka. Umwana araza amatama yabyimbye, mugire ngo arwaye amashyamba, kandi isi yamubaze. Yamubaze kubera yamwatse igice cyo kwiyogoshesha kimwe cy'100, bihurana n'uko akadege kamuriye cyangwa ikiryabarizi cyamuriye. Ahita amukubita, aramwasa. Umugore aragenda akamupfura imisatsi. Aramupfura imisatsi rwose. Kandi murabizi nyine, umuryango nyarwanda wo mu ngo ubaye utameze neza, n'igihugu ntabwo cyaba kimeze neza. Ntabwo tumeze neza, bro, kubera imikino y'amahirwe iradutsikamye, ntabwo tumeze neza. Aho hantu leta naho nigomeze hatureberere neza, hatureberere. Turayitumye, ntitureberere. Bajya bavuga ngo ni leta y'abaturage. Twebwe abaturage turayitumye, nigenda utureberere, itureberere biriya bintu. Ni biriya, ni ibiki ubundi? Nta nubwo ari ubu njye n'ikintu kirambaza, nta nubwo ari na kampani za leta, uba usanga ari kampani z'abazungu byo hanze. Urumva ni bya bikompanyi byo hanze baba baraje kudukamuramo amafaranga yacu, cyangwa se ishyireho kampani tujye tugera dushyireho ibiryabarezi byayo n'ubudege bwayo, tumenye ngo ni akadege k'u Rwanda. Nikaturya, wenda leta izayubakamo umuhanda, tumenye ngo ni umuhanda w'igihugu, abuzukuru bacu bazawugendamo, cyangwa izubakamo n'amashuri, abana bacu bazigamo. Noneho birimo biraturya, ugasanga ngo nta nubwo ari n'iby'inaha, ni ibya hirya iriya muri ba Rugigana, ni ibyo muri ba Rugigana, cyangwa ni bya bindi bajya bavuga ngo turi muri new colonialism. Buriya si new colonialism? Leta, mutureberere, turabatumye, mutureberere biriya bintu rwose. Birimo birangiza igihugu, birimo biratwicira igihugu tureba, kandi twebwe ntacyo twabikoraho. Urubyiruko turi kwiringa, tugakorera igihugu cyane, tugakora cyane, ariko biriya bintu bikadukoramo akazi. Mutureberere, babyeyi beza. Leta, baravuga ngo leta ni umubyeyi, ariko nta mubyeyi wabona umwana we arimo ararohama mu gisimu ngo akomeze abirebere. Iki gisimu aranagisiba. Ahantu hari ikinogo, umubyeyi aragenda akagisiba ngo umwana atazagwamo. Mutureberere ya. Njye ndi H-Tandemo PI, hano ni kuri Myavu TV. I love you.